hey, ndabizi wibaza byinshi cyane bitandukanye ku muhanzi Kenisol, umwibazaho byinshi bitandukanye, akunze kuvugwa ku bintu byinshi, ndetse benshi cyane bagatangazwa n'ubugufi bwe, benshi cyane bagatangazwa n'impano ye, benshi cyane bagatangazwa n'ukuntu yikorera ibintu men, benshi cyane bagatangazwa na vibe ye, benshi cyane bagatangazwa n'imibereho ye ya buri munsi. Ni umuntu udakunda kugaragara mu ma interview atandukanye, mu biganiro bitandukanye twita ko binyura kuri YouTube. Yitwa Kenisol. Uyu muhanzi ku itariki 5 Mutarama 2024 nibwo yinjiye umurenge arasezerana imbere y'Imana. Amanika akaboko aravuga ati njyewe buryo umwana ndamwemeye mushyize ku mutwe wanjye ngiye kuba umutwe w'umuryango. Ababyeyi barabisinyira, ababyeyi nabo barabyemera bavuga ati umwana turamuguha. Hey, hey, Kenisol adukora ibyo bitangaza abikora atunguranye. Agira ngo mwese mwarabibonye. Uyu munsi inkuru tugiye kubabwira ni inkuru nziza. Ngira ngo mukimura kubona amafoto, mwamaje kubona icyo ngiye kubabwira, mwamaje kubona what going on. Mwamaje kubona wagwan. Hey, Kenisol kuri uyu munsi nibwo hagaragaye amafoto agaragara ko ari kwishimira we n'umukunzi wo bita Nkunda Alliance, bari kwishimira ko bagiye kwibaruka imfura yabo ya mbere. Ngira ngo mwibuke neza ko Kenisol haraho byigeze bivugwa ko afite umwana, ubwo biraza kuba ari imfura ya mbere kuri uwo Nkunda Alliance ndetse na Kenisol, ariko ntabwo biza kuba ari imfura kuri Kenisol kuko Kenisol afite umwana. Ikindi kibazo turubuze kwibazanga kaobe murabona ku ifoto, murabona ko inda isa n'iya kuba nkuru, irenda ubuvuke, irenda kuvuka. Rero natwavuga ubuvuke, ariko ninda ubona ko yenda kuvuka. Ninda ubona ko yagereje kuvuka. Ikibazo hanga turibuza kwibaza ni kimwe. Kaume. Hey. Ndagusaba gukora subscribe, please. I beg. Ndagusaba gukora subscribe kugira ngo ibintu bigende neza, sibyo? Bo. Actually, reka twikomereze n'inkuru yacu. Ndabizi nibyo mukunda, nibyo mukunda ko mbagezaho. So, Kenisol rero uyu munsi nibwo yasohoye amafoto ari kugaragaza ibyishimo, agaragaza ukwishimira imfura yabo igiye kuvuka, igiye kujya ku butaka bw'isi, igiye kuza mu muryango we ndetse ikaza no mu muryango wa famiye zose muri rusange. Kenisol nibwo amafoto yashyize hanze ngira ngo muriho murayabona. Ikibazo hanga turi buze kwibaza. Ese kuva Mutarama ku itariki 5 kugeza n'aka kanya, iriya nda yaba imaje kungana kuriya? Nta kantu iyo muri kureba inda mukareba mukagerageza kumacinga n'igihe Kenisol yinjiriye umurenge, mukagerageza kumacinga mukagerageza guhuza n'ukwezi Kenisol yinjiriye umurenge, iriya nda ni ya kiriya gihe cyangwa ni ya mbere ya kiriya gihe cyangwa ni ya? Please, I beg. Icyo mbasaba ni ukubitekerezaho. Simbasabye igisubizo rero, mubitekerezaho. Njye murambwira nitwore ma nivugiraga. Kora subscribe kugira ngo ibintu byose bigende neza. I love you so much. Intego ni yayindi rwana wikwicara hazaza niho duhanze amaso. Let's boot out. You can together. You can. Higher we go there. Munsubize ikibazo cyanjye muri comment.